بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إنعامه وشكر له على تفضله وامتنانه، ولا إله إلا الله تعظيما لشانه، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه وإخوانه، أما بعد. شميني كوزوني بسنجز بجوزي نبزاء الله سبحانه وتعالى. الله أشيمني جيتي كاريوسي كوبجين غابيريزي أدوهوندا غزاهو كوبكينو كوبجيجي. دشيميري الله سبحانه وتعالى وترمي أكادوتونغانيا أكاتويورا إنزيرا نزيزا إنزيرا إبوني إنزيرا إكويري إكيريمو مونو إنزيرا إدينيا إسلام. turifuriza amahoro n'imigisha bya Allah intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nabiwe n'abasangirangendo be n'abakurikiye n'abazagerageza gukurikira inzira yabo kugera ku munsi wa nyuma. Bavandimwe b'Islam, ndaburira umutima wanjye namwe mbaburira gutinya Imana Allah subhanahu wa ta'ala, kubera yuko ariyo mpamba iruta izindi zose ndetse ni nayo nama iruta izindi Allah subhanahu wa ta'ala yatugiriye. Bavandimwe, turi abanyamahirwe bikomeye cyane kuba tugejeje uyu munsi, tukaba dusigaje umunsi umwe cyangwa iminsi ibiri ngo twinjire mu gisibo gitagatifu cy'ukwezi kwa Ramadhan. Hariho abantu benshi cyane twari kumwe nabo, ariko kubera impamvu zitandukanye, zaba iz'ingendo, zaba iz'uburwayi, ndetse hari n'abamaze gutabaruka bava muri ubu buzima, ariko twebwe mu buzima buzira umuze, mu mutekano ntangere, Allahu subhanahu wa ta'ala adushoboje kuba turimo dukoza imitwe y'intoki ku kwezi kwa Ramadhan. Abatubanjirije mu gukora ibikorwa byiza bishimiraga iki kintu, kubera yuko ni amahirwe kuri buri muyisilamu wese. Byari mu kwezi nk'uku, mu mwaka wa kabiri w'iyimuka ry'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ubwo Imana Nyagasani subhanahu wa ta'ala yamumanuriraga imirongo dusoma muri suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala akamubwira ati: ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إيمان رمو بجريتي يمي أبي ميمانا ناتي جسك قسيبا موكو بزات جسك أبابا بانجريجي كجرانغو مباشي قتينيا إيمانا الله سبحانه وتعالى. وفان دمي جسيبو نيتي جكور جيمانا الله سبحانه وتعالى نانو بجنجرانغو نغانيري كما تجيكو أجاني نيجسيبو cyangwa se ibireba umuyisilamu mbere yuko atangira igisibo, kubera ko nzi neza yuko abenshi mu bantu izo nyigisho barazumva barazikurikirana ku bamenyi batandukanye. Njyewe mpisemo ko ndangira abantu ese muri iyi sizeni y'ukwezi kwa Ramadhan, ni ibihe bintu umwemeramana akwiriye kwibandaho bihatse ibindi muri iki gisibo, ni ibihe bikorwa umwemeramana akwiriye guharanira gukora no kurangwa nabyo mu gisibo gitagatifu cy'ukwezi kwa Ramadhan. Bahitiyemo kuganira ku bintu bitanu, byaba byinshi bikaba bitandatu, ariko nibyo bikorwa bihatse ibindi byose mu kwezi gutagatifu kwa Ramadhan. Bityo umuntu wese ushaka kwigarurira ingabire ziri mu gisibo cy'ukwezi kwa Ramadhan agerageze kwita kuri ibi bintu tugiye kuganira ku bushobozi bw'Imana Allah subhanahu wa ta'ala. Icya mbere ni igisibo ubwabyo. Igisibo ni itegeko ry'Imana Allah subhanahu wa ta'ala, ndetse ni n'inkingi mu nkingi zigize ubuyisilamu. Kuva muri uwo mwaka wa kabiri w'iyimuka ry'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kugera na n'uyu munsi, kugera ku bisekuru byose bizadukurikira, abayisilamu bose basiba ukwezi gutagatifu kwa Ramadhan. Bityo Ramadhan yabereyeho cyangwa se yiswe Ramadhan
kubera igisibo ubwacyo. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaravuze iti man sama ramadana imanan wa ihtisab ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Umuntu uzasiba ukwezi kwa ramadana afite iman, afite ukwemera, yemera Imana Allah subhanahu wa ta'ala, kandi azi neza yuko ibihembo azabisanga kwa Allah jalla jalalu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wongo Allah subhanahu wa ta'ala azamubabarira ibyabanje mu byaha bye. Bityo bavandimwe bayisilamu, igisibo umwemera mana wese ashyireho umugambi wuko nta kwica umunsi, nta gusiburuka kubera impamvu yariyo yose. Igihe cyose iyo mpamvu itaba yemewe n'inyigisho z'Imana ndetse n'inyigisho z'intumwa y'Imana, tukazasoza ukwezi kose dusibye kubera Allah subhanahu wa ta'ala. Intumwa y'Imana yaravuze ngo raghma anfuhu raghma anfuhu raghma anfuhu qila man ya rasulallahi qala man adraka ramadan wa lam yughfar lahu. Intumwa y'Imana yabwiye abasahaba iti n'umunyagihombo n'umunyagihombo n'umunyagihombo. Baramubaza bati inde ya rasulallah? Intumwa y'Imana irababwira iti wa wundi ukwezi kwa ramadhani kuzasanga maze kukarangira atababariwe ibyaha yakoze. Bityo bavandimwe, twite ku gisibo cyacu, tuzagikore neza kandi tugitunganye. Iyi niyo nama ya mbere isumba izindi mu kwezi kwa ramadhani. Inama ya kabiri cyangwa se igikorwa cya kabiri cyo kwibandwaho muri ramadhani nuko umwemera mana wese ashyiraho umugambi wo kuzasari ibihagararo by'ijoro uko bingana uko ari 30. Impamvu yo gushyiraho umugambi nk'uyu nguyu wa Islam nuko nanone byaje mu mvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aho yatanze inkuru nziza yuko umuntu uzakora ibihagararo by'ukwezi kwa ramadhani. Qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أوزا سيبو كويزي كوا رمضان أكون جراهو نوغو كورا إبيها غرارو دو كويزي كوا رمضان وانغو الله سبحانه وتعالى أزامو وريدا إبزابا أنجي مبزابز. بسبان ينغو نمغا إيمان محمد صلى الله عليه وسلم هاري إنفوغو إشا تزيكوري كرانا زو سيزيري صحيح زيغرا غزايوكو intumwa y'Imana yatanze inkuru nziza yo kubabarirwa ibyaha ku muntu uzasiba ukwezi kwa Ramadhan, ku muntu uzahagarara ibihagararo by'ukwezi kwa Ramadhan, ndetse n'umuntu uzagira amahirwe yo guhagarara ijoro ry'ubugabe. Intumwa y'Imana yahamije yuko ku bushobozi bw'Imana Allah subhanahu wa ta'ala, Allah azababarira uyu mugaragu we ibyabanje mu byaha byose yakoze. Allahu akbar. Bavandimwe b'Islam, nta mutwaro ukomeye cyane, nta n'akaga gahambaye umuntu azagira nk'ibyaha azapfana akajya kubonana n'Imana Allah subhanahu wa ta'ala atarabyicujije. Bityo tuziwe n'umushyitsi, tuziwe n'ukwezi ko kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala aduhanagureho ibyaha byose twakoze, ni ngombwa yuko dushyiraho umwete b'Isilamu. Bityo mu kwezi kwa Ramadhan igikorwa cya kabiri cy'umwihariko wako nuko umwemera mana akora ibihagararo by'ijoro. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yindi hadithi yaravuze iti umuntu uzasingana na imam salatu tarawih yarangiza agasozanya na imam hatta yansarif kugira imamu asoje kutiba lahu qiyamul layl azandikirwa nk'umuntu waraye asari ijoro ryose. Gusari gusa isaha imwe cyangwa iminota 40 cyangwa iminota 45 dukora tarawih ukabikora kubera Imana Allah subhanahu wa ta'ala, ukabikora ufite iman nyagasani subhanahu wa ta'ala ngo azakwandikira ibihembo by'umuntu waraye asari ijoro ryose, bite ku majoro 2, 3, 4 ukwezi kose kwa Ramadhani w'Isilamu. Igikorwa cya gatatu cy'umwihariko w'ukwezi kwa Ramadhan ni ikijyanye no gusoma igitabo gitagatifu cya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ati shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas ila akhir alaya. Allah ati ukwezi kwa Ramadhan
niko kwahishuwemo igitabo gitagatifu cya Qur'an ngo kibere umuyoboro abantu kibe umuyoboro w'abatuye isi bityo uku kwezi kwa Ramadan nk'ukwezi kwahishuwemo Qur'an ni ukwezi ko kwiyegereza Imana cyane dusoma aya magambo matagatifu y'Imana ni ukwezi kwahariwe gusoma by'umwihariko Qur'an byaje muri hadith ya Ibn Abbas Imana imwishimire aho agaragaza yuko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana ajwada an-nas wakana ajwada ma yakunu fi Ramadan إذ جاءه جبرائيل يدارسه القرآن إنما إيمان صلى الله عليه وسلم يري أمونه ومنيبونه چاني يري أمونه أفشا يري أمونه ويتانغا چاني وري كي يبزاج رغا مكويز كوى رمضان جيكو باغا كنش يبي كورا غا كنش غا شبكا أري كي چونغا ميجي مري حديث نيمفوغو إكوري چيري أهو ابن عباس تبغيرتي جبريل عليه الصلاة والسلام يجاق منو ترى إنما إيمان محمد صلى الله عليه وسلم مكوزي كوى رمضان فيدارسه القرآن يرانجيزا كم نجيشا أما قام متغتفو نجتبو جتغتفو تيا قرآن أما قام بإيمان الله سبحانه وتعالى إنما إيمان يترى نغانا ملك جبريل عليه الصلاة والسلام مكوزي كوى رمضان وقصم القرآن بيتو أكوكوزي نوكوزي kwihariye ko gusomamo igitabo gitagatifu cya Qur'an mu rwego rwo kwiyegereza Allah tumuganiriza kubw'aya magambo meza yaduhishuriye abayisilamu buri mwemera mana akwiriye kumenya yuko mu bikorwa bikomeye byo kwitaho mu kwezi kwa Ramadan harimo gusoma kenshi gashoboka byaba kwiga Qur'an byaba gusubiramo ibyibagiranye muri Qur'an ndetse byaba no kwiga ibishya umuntu atarazi ariko umuntu agafata umwanya uhagije wo gusoma Qur'an kubera yuko ari umwihariko w'iki gitabo gitagatifu muri uku kwezi kwa Ramadan. Nimwe Imana yaravuze iti iqra'ul Qur'ana fa innahu yati yawm al-qiyamati shafi'a li ashabi mukunde kandi muhozeho gusoma Qur'an kubera yuko izaza ku munsi w'urubanza ivuganira abakundaga kuyisoma. Bityo natwe abayisilamu buri muntu nagire umwanya uhagije muri iki gisibo cy'ukwezi kwa Ramadan wo gusoma no kwita cyane ku magambo y'Imana Qur'an ndetse by'umwihariko tuyasome tunasobanukirwa ibiyarimo ndetse tugerageza no gushyira mu bikorwa ibyo amagambo y'Imana atubwira ikindi cyihariye bavandimwe muri uku kwezi gutagatifu kwa Ramadan nuko ari ukwezi ko kugaba no gufasha ndetse no gusangiza abantu by'umwihariko amafunguro ni ukwezi ko kwitanga cyane mu nzira y'Imana ariko by'umwihariko gutanga amafunguro dufasha abasibye kubona uburyo basiburuka mu buryo buboroheye cyane cyane abatishoboye ni ukwezi ko gusabana nabo ni ukwezi ko kubasangiza ingabire z'Imana Allah subhanahu wa ta'ala yaduhaye nk'uko bije muri hadithi tuvuze haruguru aho Ibn Abbas yavuze ati kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ajwada an-nas وكان أجود ما يكون في رمضان إنما إيمان يرومون هم يبون تاني أريكو بيغا كميرا تاني يبجاجي رغا مكويزي في رمضان توبي أبا يبون في إسلام دفنغوري إميرجانغو ينغو زاچو دفشي أبانو باتيشو وي هانزها بنشي توبا سانجزي إنغبير زيمان الله سبحانه وتعالى توبا فشي كونا أما فنغرو أتما بسي بروكا byaba kubakorera amafunguro menshi bamara n'ukwezi ayo barya iminsi cumi ndetse kugera no kuri wa wundi udafite byinshi ariko akaba ashobora gufasha umuntu kubona niyo yaba intama y'amazi niyo yaba igikombe cy'amata niyo cyaba ikintu cyari cyo cyose cyoroheje ushobora gufashirizaho umuvandimwe wawe w'umuyisilamu kugira ngo abashe gusiburuka byose ubihemberwa ku Mana Nyagasani subhanahu wa ta'ala إنما إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يرفزتي من الحديث يا تشريوي نمو صحابة بيتاقا سلمان الفارسي رضي الله عنه رفزتي ومن فطر فيه صائم ومن أفطر فيه صائم كان له مثل أجره لا ينقص من أجورهم شيئا نقول نوزا سيبورتا
wasibye mu kwezi kwa Ramadhan uzafasha umwemeramana wiriwe asibye kubona iftar ngo azabona ibihembo bingana n'iby'igisibo wa mwemeramana yakoreye ku mana Allah subhanahu wa ta'ala bitagabanyije kungabire za wa wundi wafashijwe mu yandi magambo ushobora gusiburutse wasibye kubera kumuha iftar Allah subhanahu wa ta'ala akakwandikira ithawabu zawe akakwandikira ni ithawabu zisomuye bitagabanije ku bihembo bya wa muvandimwe wasiburukije harimo ibihembo byinshi cyane abayisilamu mu gusangiza abantu batishoboye n'abantu babikeneye amafunguro mu kwezi gutagatifu kwa Ramadhan ikindi gikomeye cyane mu kwezi kwa Ramadhan dusanga ari umwihariko wako nuko ari ukwezi ko gusaba no kwicisha bugufi no kwiyegereza imana Allah subhanahu wa ta'ala cyane no kwezi ko gusaba imana kubera iki abayisilamu no kwezi hano hanze no muri yisi no muri ubu buzima dufite byinshi cyane byo gusengera no gusabira ngo kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala atworohereze muri byo dufite byinshi cyane byo kubwira imana dufite byinshi cyane byo gushimira Allah subhanahu wa ta'ala dufite byinshi cyane byo gusaba birimo n'ibyiza by'ubuzima nyuma y'ubu ngubu ubuzima butazigera buhagarara ubuzima buzira iherezo ubuzima bwo gusaba imana Allah subhanahu wa ta'ala yo kuyadukinga n'umuriro wa jahannam Allah kandika amazina yacu twese uko tungana mu miryango y'ijuru rya Allah subhanahu wa ta'ala itandukanye nk'uko yariremeye abagaragu be bicishije bugufi munsi y'amategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala bityo bavandimwe ni ukwezi ko gusaba cyane no kuririra Allah subhanahu wa ta'ala cyane no gusari cyane no gusaba cyane kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala tumutakambire kandi yiteguye kutwumva kubera ko ari igihe yegereye abagaragu be cyane kuruta ikindi gihe cyose bityo dusabe Allah subhanahu wa ta'ala cyane mu kwezi kw'iduwa abayisilamu dushyireho ubusabe bufatika ubusabe bwemewe ubusabe bwo gusaba Allah subhanahu wa ta'ala kandi tukamusaba tuzi neza yuko azaduha nta kabuza buri wese ufite ingorane buri wese urushye buri wese urwaye buri wese ufite ibibazo bitandukanye mu buzima bwe uku ni ukwezi ko kwegerana na Allah subhanahu wa ta'ala tukamukomangira twese uko tungana abato n'abakuru abagabo n'abagore abashaje abarwayi twese tugakomangira Allah subhanahu wa ta'ala kugira ngo tumusabe imbabazi ze tumusabe ingabire ze tumusabe koroherwa na buri kintu cyose gikomeye mu buzima bwacu ngana ku musozo wa Islam mu kindi gikorwa kigaragara muri uku kwezi cy'umwihariko nuko ari ukwezi ko gukora cyangwa se gushyiraho umugambi wo kuba cyane mu nzu z'Imana Allah subhanahu wa ta'ala luzumul masajid wal i'tikaf kwegera cyane ingoro za Allah subhanahu wa ta'ala ndetse no gukora i'tikaf ni umwihariko dusanga mu kwezi gutagatifu kwa Ramadhan kubera yuko byakozwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndetse byakozwe n'intumwa ndetse byakozwe n'abasohaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in nabandi bose batubanjirije mu gukora ibikorwa byiza cyane cyane ko abasohaba bakundaga kwicarira mu musigiti umwanya munini bakababaza ngo kubera iki mwicara cyane hano kubera iki mukunda cyane mu misigiti bakavuga ngo nahfadhu sawmana tuba turimo kurinda igisibo cyacu aha hanze haba hari ibirangaza byinshi ariko abantu baramutse begereye inzu z'Imana cyane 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 ko mu misigiti itandukanye haba harimo amasomo yigisha ubwisilamu aganira ku gisibo gitagatifu cy'ukwezi kwa Ramadhan abantu bakibanda cyane kwibera mu misigiti by'akarusho bagakora itikafu byabo mu minsi ibanza by'umwihariko no mu minsi ya nyuma yo gushaka ijoro ry'ubugabe kuko twabyigishijwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ibingibi tuganiriye n'ibindi byinshi ariko by'umwihariko ibingibi mbabwiye nibyo bikorwa bigaragara yuko ari byo bihatse ibindi mu kwezi gutagatifu kwa Ramadhan igisibo gusari ibihagararo bya nijoro tarawih gusoma Qur'ani cyane gufasha abantu kubona iftar gusaba imana Allah subhanahu wa ta'ala cyane ndetse no gushyiraho umugambi wo kuba cyane mu misigiti nk'inzu z'imana Allah subhanahu wa ta'ala ibingibi ni ibihatse ibindi bikorwa byose mu kwezi kwa Ramadhan dusaba Allah subhanahu wa ta'ala
yuko yadushoboza gukora ibyo akunda kandi yishimira dusaba Allah subhanahu wa ta'ala kuyaza duha gushika ku kwezi gutagatifu kwa Ramadan Allah azaduhe umwete n'umurava wo gukora ibikorwa byiza kandi byinshi muri uku kwezi ndetse dusabe Allah subhanahu wa ta'ala yuko nyuma y'iki gisibo Allah subhanahu wa ta'ala yazatubabarira yazaba yaratubabariye ibyaha byacu yaratwandikiye ibyiza by'ibikorwa byose tuzaba twarakoze ndetse amazina yacu yarasibwe ku muriro wa jahannam twese uko tungana nkabemera mana Allah subhanahu wa ta'ala Allah azatwandikire amazina ku miryango y'ijuru rya Allah subhanahu wa ta'ala imana izagume kuduha ibyiza hano ku isi ndetse izaduha ibyiza twatandukanye n'umubiri kandi izaduhuza yawe mu kiyama nabandi bemera mana bakore inzira ya Allah subhanahu wa ta'ala barimo n'intumwa y'imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم بلغنا رمضان